ubuzima n'imibereho y'abantu ku isi. Kuri ubu ntiwabasha kubitandukanya n'ubucuruzi. Ibihugu byabaye nk'amakampani manini cyane n'abaturage babyo bahinduka nk'abanyamigabane b'izo kampani, aho politiki y'imiyoborere iha agaciro abaturage, naho aho imiyoborere atari myiza ho abaturage b'ibihugu baba basa n'abakozi banyakabyizi bakorera inyungu z'abakomeye muri izo kampani, ndavuga ibihugu byabo. Ibi biratuganisha ku nyota ya buri gihugu mu mishinga yo kwimenyekanisha nk'uko kampani zimenyekanisha zigamije gucuruza serivisi zazo, ari nabyo bigaragara hirya no hino ku isi. Abihugu nabyo bikora ibishoboka byose ngo bimenyekanishe serivisi nziza bishobora gutanga n'ibicuruzwa by'umwihariko bishobora gucuruza ku isoko mpuzamahanga mu rwego rwo kuzamura ubukungu bwabyo. Nubwo bisa n'ibyabaye ikita rusange ku bihugu by'ibihangage byo, ibi biba biri ku ntera yo hejuru cyane ku buryo inzira zo gushaka icyakongera ubukungu bwabyo zinivangamo n'imbaraga za gisirikari iyo bibaye ngombwa, cyangwa se hakazamo ukwiharira bimwe mu bice bifashe runini mu bukungu. Ibyo abanyabukungu bita depoint economic ma strategique, nk'ibyambu cyangwa se ibice bicukurwamo amavuta, ndavuga petroli. Mu bicuruzwa byinshi binyanyagiye ku masoko ku isi, usanga ibikomoka mu bice bya Aziya yo mu burasirazuba bigenda birushaho kwiyongera no kwivanga n'ubuzima bwa buri munsi bw'abantu. Nyuma y'aho Ubushinwa butangiriye gukabaka bagasongero k'isi mu by'ubukungu nk'igihugu cy'igihangage mu masoko yose y'isi, bisa n'ibyabaye imbarutso ku iterambere ry'akarere kose ka Aziya ikora ku nyanja ya Pasifika, aho aka karere gasa n'akagenda gahinduka izingiro ry'ubukungu mu isi y'iki gihe. Niko gace usangamo ibihugu nka Taiwan, Vietnam, Philippines, Korea y'Amajyepfo, Ubuyapani ndetse na kabuhariwe Ubushinwa bwahuje ubunini bwabwo n'ubuhangage mu bukungu, yaba muri aka karere ndetse no ku isi yose muri rusange. Icyakora kuri ubu ibivugwa muri aka gace ni ukutavugwaho rumwe kw'inzira Ubushinwa bushaka kunyuramo ukuza ubukungu bwabwo binyuze mu kwigarurira uburenganzira buhanitse muri aka gace, ku buryo ibihugu byose bikabarizwamo byatangiye guhungabanywa n'ubuhangage burenze bw'Ubushinwa. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zizwiho guhora zishishikajwe no gushinga ibirindiro mu bice by'isi bifite ubukungu zibangamiwe cyane bikomeye n'ibikorwa by'Ubushinwa bishyira imbere gukumira ukwikoza kw'Abanyamerika bafite ibirindiro bya gisirikari mu nyanja ya Pasifika. Mu mazi y'Abayapani hajya kwegera igice cy'inyanja ya Pasifika yiswe inyanja y'Ubushinwa, ari nayo iri mu izingiro ry'intambara itutumba. Ibihugu bitandukanye byo muri aka karere byahisemo kujya kurega Ubushinwa mu rukiko mpuzamahanga rw'irahe, bibushinja ko bwiyitirira amazi yose ari mu nyanja y'Ubushinwa, ku buryo kuyanyuramo ngo kuri ubu bisa no kwinjira mu Bushinwa, mbese bisaba uruhushya, ibintu bavuga ko binyuranye n'uburenganzira mpuzamahanga. Ubushinwa bwo bwakomeje kwihagararaho buvuga ko urwo rukiko rudafite ubushobozi bwo kwakira ikirego nk'icyo ngicyo, kuko bwo buvuga ko ayo mazi n'ibirwa byose biyabarizwamo byavumbuwe n'Abashinwa, kandi ko ayo mateka abaha uburenganzira bwo kuyiyitirira. Ese iyi nyanja ifatwa nk'inzira mpuzamahanga y'amato yikoreye ibicuruzwa by'ubwoko bwose, petroli yavumbuwe mu ndiba y'iyi nyanja ndetse n'uburobyi bwo ku rwego rwo hejuru bwakorerwa Ubushinwa buzabyiharira bikunde? Ese uyu mwuka mubi ushobora no gututumbamo intambara y'akarere kose, kandi igashobora no guhinduka intambara yo ku rwego rw'isi kubera ishyigikirwa ry'Abayapani na Leta Zunze za Amerika, cyangwa se izindi mbaraga zashyigikira igice cyacyo cyose muri iyo ntambara? Waba waraturutse he? Iki kibazo kuri ubu gihagaze gite? Ni ikiganiro Umurage n'Amateka bugezweho nanjye Tresor Pierre Chanel Ndayisenga, tukaba tugiye kurebera hamwe uburyo ubuhangage bw'Ubushinwa buteye icyugazi n'ubwoba ibihugu bituranye nabwo birimo n'ibyari bisanzwe bifitanye umubano nabwo. Ni igice cya mbere, ikaze. Gukomeza ubuhangage bw'Ubushinwa binyuze mu kubwongerera imbaraga mu bijyanye no kwiharira amasoko ku isi yose ndetse no kubaka igisirikare cy'ikinyabigwi kandi cy'intarumikwa, ni zimwe mu ntego nkuru za Xi Jinping wagiye ku butegetsi bw'Ubushinwa kuva muri 2012. Mbere y'icyo gihe inyanja y'Ubushinwa amazi abarizwa mu nyanja ngari cyane ya Pasifika akozweho n'Ubushinwa, Vietnam, ibirwa bya Philippines, Taiwan, Malaysia ndetse na Brunei ntigeze aba impamvu zashobora gushwanisha ibihugu bigize aka gace. Kuva kera na kare inyanja y'Ubushinwa yahozeho, ndetse Abashinwa bayitiriye kuva kera ari nabo yatangiriye kwitwa ityo, kandi ntibitere ikibazo nk'uko kuba inyanja ngari y'Abahinde yitwa ityo, ariko Ubuhinde ntibuyiharire bwonyine nabyo nta kibazo biteye. Icyakora mu myaka za 2008 ibihugu bya Vietnam na Malaysia byasabye Umuryango Mpuzamahanga w'Abibumbye ko byakongererwa ubuso bifiteho uburenganzira mu nyanja ibikikije, hagendewe ku by'abahanga mu bumenyi bw'isi bita Plateau Continental. Kuva ubwo
ibintu bita bisa nibihindutse nubwo bitahise bikomera cyane. Nyuma y'ubwo busabe muri 2009 nibwo Ubushinwa bwahise busohora ikarita idasanzwe iriho 90 wagereranya n'imipaka yihariye igaragaza igice cy'inyanja y'Ubushinwa kigenewe Ubushinwa by'umwihariko. Icyabaye ikibazo nuko iyo mirongo isa n'igenera Ubushinwa iyi nyanja hafi ya yose. Si ikarita gusa kuko ibi byanatumye Ubushinwa bwibutsa Oniko nkuko iyo karita yabigaragazaga 80% by'iyi nyanja hose ari amazi afatwa nk'ubuso bwite bw'igihugu cy'Ubushinwa ngo kuko amateka agaragaza ko aho hantu hose havumbuwe ndetse harwanirwa n'Ubushinwa. Ibi byakozwe n'Ubushinwa mu cyo bwise kurengera uburenganzira bwabwo no kurinda ubusugire bw'igihugu nk'uko uyu mwarimu w'ububanyi n'amahanga muri kaminuza ya Renmin muri Beijing abivuga. Pour le gouvernement chinois, la ligne des 9 kuri guverinoma y'Abashinwa umurongo w'imipaka 9 ni uburenganzira duhabwa n'amateka kandi ugomba no kwemerwa n'amategeko mpuzamahanga. Ibihugu byose byakabaye bibimenya. Iyo habayeho umwuka mubi wo kutumvikana ku kintu hagomba kugenderwa ku ihame ry'ubwumvikane ariko hakitabwa ku mategeko mpuzamahanga. Izi ntumbero z'Ubushinwa zafashe indi ntera kuva Uncle Xi Jinping yatangiza politike ye irambirije ku mvugo ye igira iti "Le rêve chinois" cyangwa se Chinese Dream mu rurimi rw'Icyongereza. Uyu arimo kwinjira mu mateka y'isi nk'umwe mu bayobozi bakomeye b'ibihugu bafite abaturage benshi kuri uyu mubumbe. Iyi gahunda ye yateye ingabo mu bitugu umugambi wo kwereka isi ko ikarita igaragaza inyanja y'Ubushinwa nk'ubuso bwite bw'Ubushinwa atari mu magambo gusa ahubwo ko binahereza Ubushinwa uburenganzira ku bugenzuzi bwayo bwose. Ibi nibyo bituma byanga bikunda indoro y'ibihugu bituranye n'Ubushinwa ari byo Vietnam n'ibirwa bya Philippines yarahise ihinduka mbi ku Bushinwa nubwo ibyo bitabukanze. Kimwe mu byateje impagarara ku ruhando rwa politiki mpuzamahanga nuko Ubushinwa bwatangiye kubaka ibirwa by'ibikorano bikozwe muri beto binyuze mu gufatanya uturwa duto duto two mu itsinda ry'ibirwa byitwa Spratly. Aha Abashinwa baba bagamije kuhubaka ibibuga by'indege zabo no kuhari mu butaka bwiyongera ku gihugu cyabo batitaye ku kandi kamaro ibindi bihugu bibona kuri aka gace. Ibihugu byinshi bifatiye imyitwarire nk'ubushotoranyi ariko by'umwihariko Abanyamerika bo ntibakozwa na gato imyitwarire iyo ariyo yose ibangamira ingendo mpuzamahanga yabo mu kirere cyangwa se mu mazi magari. Amerika yatangaje ko ibyo birwa biremwa n'Abashinwa kandi byubakishijwe beto ngo bibangamiye cyane ingendo mpuzamahanga z'amato kandi ngo byibuze icya kabiri cy'ingendo z'amato ku isi zinyura muri iyi nyanja yitwa Ubushinwa. Ibi ariko Abanyamerika banabivuga ahanini banashingiye ku kuba imwe mu mpamvu zikomeye zo kuba bafite ibirindiro byinshi mu gice cy'inyanja ya Pacifique igana muri Aziya y'Uburasirazuba ari ukwitambika no gukumira umuvuduko w'Ubushinwa wo kongera imbaraga zabwo mu ngeri zose zishoboka harimo n'igisirikare kuri Obama. Ibi byari gahunda y'ibanze. As we end today's wars, I have directed my national security team to make our nubwo turi kugabanya ibikorwa by'igisirikari nasabye komite ya gisirikari gushyira imbere cyane ubutumwa Amerika ikorera muri Aziya y'Uburasirazuba. Biratuma gahunda yo kugabanya ingengo y'imari y'igisirikari iri gukorwa hirya no hino itazakora mbisubiremo yo ntizagabanya amafaranga ashyirwa muri aka gace. Ibi byakurikiwe no kongera gahunda z'imikoranire n'igihugu cy'Ubuyapani gisanzwe kiri mu ihiganwa n'Ubushinwa mu bukungu kimwe no mu zindi ngeri. Nta gihe kinini gishize Ubuyapani butakaje umwanya wa kabiri ku isi mu bukungu buhigitswe n'umuturanyi wabwo ari w'Ubushinwa. Ubuyapani kimwe na bya bihugu twavuze bitangiye kubangamirwa no gutumbagira k'Ubushinwa nka Vietnam ndetse na Philippines nabwo butewe impungenge n'ahasazaho ubukungu bw'Abayapani mu gihe Ubushinwa bwatangiye kwigarurira amasoko hirya no hino byiyongera no ku gitutu cyo kwikuza mu ruhando rwa Aziya y'Uburasirazuba. Icya mbere mu bibazo bikomeye byatewe no kutumvikana ku nyanja y'Ubushinwa n'ingendo z'ubwato bwikorera ibicuruzwa ari nacyo ubukungu bw'Ubushinwa ahanini burambirijeho. Niyo nzira ya mbere inyuzwamo ibicuruza yaba ibijya cyangwa se biva mu Burayi muri Amerika ndetse no mu Buyapani. Inganda nyinshi zikomeye ku isi nka Apple ikora ama iPhone n'izindi zifite ibyicaro mu Bushinwa kubera ubwinshi bw'abakozi kandi badahenze kandi nanone ngo ibikoresho bikoreshwa mu gukora ibindi bintu bishyirwa ku isoko aribyo bita matière première byose bigera mu Bushinwa binyuze mu byambu byo muri iyi nyanja y'Abashinwa. Indi nyenga iteye ikibazo ni uburobyi. Ubwinshi bw'Abashinwa n'ubunini bw'igihugu cyabo bituma kuri ubu ngubu Ubushinwa buza imbere ku isi mu kurya amafi nibyo bita
premier consommateur de poisson. Ni nacyo gihugu cy'ambere gikenera kwinjiza amafi mu gihugu. Ni mu gihe muri aka gace kaziya y'uburasirazuba igihugu cya Vietnam aricyo cy'ambere kiroba amafi menshi. Indi ngingo ya gatatu ikomeye cyane ni petrole. Ubushinwa bukeneye cyane petrole kubera ibikorwa byabwo byinshi cyane biyikenera. Nicyo kimwe no ku Buyapani kuko nta yindi soko ya petrole Buyapani bufite ku buryo bwayirambirizaho bituma Buyapani nabwo byanga bikunda butumizaho petrole itari nkeya kandi ukayigura mu mahanga. Kuri Vietnam naho petrole ni ingingo ikomeye cyane kuko nubwo hari ahandi Vietnam yari isanzwe iyicukura kandi ikaba yihaza mu byikora byose bikenera petrole, ububiko bwayo munsi y'ubutaka ngo bugenda bukendera ku buryo byanga bikunda nabo amaso batangiye kuyakanurira mu nyanja y'Abashinwa kugira ngo babone ahandi bazakura petrole iyo kubagoboka. Icya kane gishobora gutuma Ubushinwa bwitwara uko bwitwara ni imbaraga nyinshi za gisirikare z'Abanyamerika zikomeza kwisukiranya mu mazi yo muri Pasifika y'Uburasirazuba kuva mu 1945 ubwo intambara ya kabiri y'isi yarangiraga. Ubuyapani butsinzwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuva ubwo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zigahindura iki gice nk'igicumbi cy'ibyicaro by'igisirikare cyazo. Hari ibisirikare byo mu mazi bibiri bikomeye muri aka karere, igisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'igisirikare cy'Ubushinwa. Kugira ubwato bwa gisirikare muri aka gace ni ingenzi cyane kuri Amerika. Amerika ifite igisirikare gikomeye mu mazi yo muri Atlantique no muri Pacifique, ariko Obama yahishuye ko imbaraga za gisirikare zakusanyirijwe cyane muri iki gihe kuri marine yo muri Pacifique. Nubwo byateye icyugazo Ubushinwa kuva kera na kare, byatumye na none Ubushinwa bugira inyota yo kuzamura igisirikare cyabwo cyo mu mazi ku buryo kuri ubu bwenda gusatira Amerika yaba mu bikoresho ndetse n'ubwiza bwabyo. Abasesenguzi bemeza ko imbaraga z'igisirikare cy'Ubushinwa mu mazi kigenda gisatira urwego rw'ibikorwa by'ubukungu ndetse na diplomasi y'Ubushinwa kuri ubu iza ku isonga muri diplomasi zikorerwa muri iyi si. Byanga bikunda ntibishimisha cyane Leta Zunze Ubumwe za Amerika zahoze ari umugenga w'inyanja ya Pasifika mu bya gisirikare. Amahari ashingiye ku kwiharira iyi nyanja y'Ubushinwa asa n'ayasobanuka neza usuye mu myaka za 50 ubwo habaga amasezerano yiswe Convention de Montego Bay. Aya yaragamije gutuma ibihugu byose bishyiraho ibigenderwaho n'amategeko agenga inyanja n'uburyo zibyazwa umusaruro yaba mu ngendo aribyo bita navigation ndetse no mu gucukura cyangwa se kuroba ubutunzi bw'inyanja. Ibi ariko byahoze mu biganiro bidashira nta musaruro bitanga kugeza ubwo mu 1982 ubwo ONI yashoboye gushyiraho inyandiko byibuze isobanutse ku bwiganze bw'ibihugu igena imikoresherezwe y'inyanja. Byabaye nk'itegeko nshinga rigenga inyanja z'isi cyane ko byazanye ubusobanuro bufatika ku bijyanye n'amazi akekeje ibihugu bikora ku nyanja. Nibwo hashyizweho igice cyitwa mer territorial kigizwe n'amazi y'inyanja agera muri miles 12 no kuvuga ibirometero 20 uvuye ku nkengero z'icyo gihugu ugana mu nyanja rwagati. Ubwo buso bwose bw'ayo mazi bufatwa nk'igihugu nyirizina ku buryo kuyageramo biba bisa no kugera ku gihugu nyirizina ayo mazi akikije. Niragwa kandi hashyizweho ibyitwa contiguous zone cyangwa se zone contigue igizwe n'amazi agera muri miles 24 no kuvuga ibirometero hafi 40 ugana mu nyanja rwagati, yo akaba afatwa nk'amazi igihugu runaka cyisanzuramo kandi kikemererwa gusaba ibyangombwa kuyagendamo wese nk'uko kuri za gasuta mu bikorwa ku buryo bibaye na ngombwa uwo baketseho icyaha muri ayo mazi bamuta muri yombi. Uretse ibyo kandi hari amasezerano yanashyizeho icyitwa zone economique igera mu birometero 350 hafi miles 200 uvuye ku nkengero akaba ari amazi igihugu kiba cyemerewe kubyazamo umusaruro yaba mu burobyi cyangwa se mu gucukuramo ubutunzi kamere nka petrole n'ibindi. Ibihugu ariko binabazwa inshingano zabyo mu kurinda ibidukikije muri icyo gice cyose cyitwa zone economique exclusive. Ibindi bimwe muri byinshi byagendeweho kuri benshi bashinja ku Bushinwa guhonyora nkana ibijyanye n'uburenganzira mpuzamahanga mu mikoreshereze y'inyanja. Kuri 2009 ubwo Ubushinwa bwatangazaga ko 80% by'inyanja y'Ubushinwa ari ubuso Ubushinwa bugenga 100% bunagendeye ku ikarita yerekanaga 90% igaragaza imipaka y'amazi y'Ubushinwa isi yose cyane cyane abakoresha inyanja ngari bakubise agatoki ku kandi kuko bumvaga ibi bihabanye cyane n'amasezerano ya Montego Bay.
igisirikare cy'abashinwa yiharira inyanja hakoreshejwe imirongo icyenda ntisobanutse na gato kandi iteye urujijo. Ikindi ni uko tugendeye ku byo tuzi, ibyo ntibinahura n'amasezerano mpuzamahanga. Twasabye Ubushinwa tweruye ko bugomba gukora ibintu bisobanutse. Kuba utwo turongo icyenda tudasobanutse, abasesenguzi basanga ari amayere y'Ubushinwa yo guheza ibihugu bikikije inyanja mu gihirahiro, ku buryo aho abantu baba bari hose Ubushinwa bushobora guhita buhita amazi y'Ubushinwa, bityo ugasanga Ubushinwa bufite uburenganzira mu mazi yose y'inyanja y'Ubushinwa hatagendewe na gato kuri ya mahame agenga inyanja. Ibi nibyo byatumye Ubushinwa butangira kubuza abarobyi bo mu bihugu bitandukanye bikikije inyanja y'Ubushinwa kuroba mu bice bari bamenyereye kurobamo mu mazi abarizwa mu bice nka bimwe twabonye byitwa zone economic exclusive, ubundi haba ari ahantu igihugu cyemerewe gukorera ibikorwa by'iterambere byose. Mu rwego rwo kwerekana ubuhangage bwabo, Abashinwa banashushanyije mpande eshanu cyangwa se pentagone muri iyi nyanja igaragaza ahantu ibindi bihugu nka Vietnam, Malaysia, Philippines, Taiwan ndetse na Brunei byose bitemberewe kurobamo bidasabye Ubushinwa uburenganzira. Abanyavietnam babarobyi bari bamenyereye kuva ku cyambu cya Danang berekeza mu birwa bya Paracel, bimwe muri twa dutsiko tuturwa dutuwa cyane tuba tunyanyagiye mu nyanja y'Abashinwa. Nyamara aba ngo kuva muri 2012 ngo bagiye bahura n'ihutazwa rikomeye ry'Ubushinwa bwagiye bubabuza kongera kuroba muri ayo mazi bwiyita yabwo bwonyine cyangwa se ugasaba kubanza gusaba uburenganzira ku Bushinwa nk'igihugu. Abashinwa badukoreye urugomo, baratwitambitse, barangije bangiza ibyo twari dufite byose. Iyo nganira n'abarobyi bagenzi banjye nabo bambwira inkuru nyinshi nk'izo. Bamena ibintu byose, bagakubita abantu bose, abandi bakanabafunga. Rimwe bigeze no kumena peteroli mu mafi twari twarobye kugira gusa ngo ahinduke amafi ataribwa. Ubushyamirane bw'abarobyi bwarenze urwego rwa gisivire n'amato ya gisirikari y'Ubushinwa abizamo, yemwe ngo hari n'abanyavietnam bagiye bafungwa bagafungurwa ruko bene wabo b'abanyavietnam babanje gutanga ingurane. Uretse ibirwa bya Paracel biri mu majyaruguru y'iyi nyanja Ubushinwa bwiyitirira, hari n'ibindi birwa biri mu majyepfo birimo bimwe twabonye byitwa Spratly, byose bibarizwa rwagati muri ya mirongo icyenda igaragaza ubuso bw'amazi Abashinwa bita yabo. Nyamara ariko ibihugu biri muri aka gace nabyo birabyiyitirira bigendeye ku kuba ibyo birwa biri muri zone economique exclusive cyangwa se kuri plateau continental, no kuvuga mu birometero 750 uvuye ku nkengero z'ibyo bihugu. Nyamara ibyo byose Ubushinwa ntubikozwa nubwo ibindi bihugu bibigenderaho nk'ibyagenwe n'amasezerano ya Montego Bay. Abashinwa bageze ku birwa bya Paracel mu 1974 babirwaniye, nyamara Vietnam nayo kuri ubivuga ko ibyo birwa ari ibyayo kuva kera. Abahanga b'Abanyavietnam nabo bakusanyije ibimenyetso byo mu mateka bigaragaza yuko amakarita yose y'Ubushinwa atigeze agaragaza iyi nyanja nk'ubuso bwihariye bukwiye kongerwa ku buso bwite bw'igihugu cy'Ubushinwa nk'uko Ubushinwa bubivuga kuri ubu. Uretse n'ibyo ariko Ubushinwa bunavuga ko kuvumbura ahantu mu mateka byatangaga uburenganzira bwo kwihiyitirira, kandi ngo mu myaka 2000 ishize ubwo Ubushinwa bwari bukomeye cyane buyobowe n'ingoma y'Abahani yakurikiranye n'iy'Abaming ibyo bitaga dinasti, bwari bufite ngo amato akomeye cyane ku buryo bajagajaze inyanja y'Ubushinwa, bityo ko iyo nyanja yose ari iy'Abashinwa. Ugendeye kuri ibyo, Ubugereki ndetse n'Ubutaliyani bwa kera ku ngoma y'Abaromani cyangwa se Abakartajinwa muri Kartaje cyangwa se Tunisia y'iki gihe, baba nabo bashobora kuvuga ko inyanja ya Mediterane yose ari iyabo kuko abenshi muri bo ari bo bayitambagiye imbere y'abandi, ariko ntibyaba bikwiye. Ntabwo ari Vietnam gusa irebana nabi n'Ubushinwa kubera ibirwa bito bito byo muri iyi nyanja y'Ubushinwa, Ubuyapani ndetse na Philippines nabyo ntibyarebereye, bifite byinshi bitumvikanaho n'Ubushinwa. Gusa kuri ubu biracyari mu rujijo nubwo bwose ibi bihugu byishyize hamwe byose bikarega Ubushinwa mu rukiko mpuzamahanga rw'irahe, nubwo Ubushinwa bwateye uru rukiko utwatsi. Ese Ubushinwa bwishingikiriza iki ku buryo butera utwatsi urukiko mpuzamahanga rw'irahe ku birego by'Ubuyapani, Philippines na Vietnam? Ese kuki ubundi ututurwa duto duto tutanatuwe n'abantu twatangiye kuba impamvu y'imvururu hagati y'ibyo bihugu? Kuki Amerika nayo yatangiye kwivanga muri ibi ku buryo iki gice ari cy'Amerika ishyiramo imbaraga za gisirikare nyinshi mu mazi kurusha muri Atlantique,
ahandi ifite ibindi birindiro. Byose nimunkundire tuzabikomerezaho mu gice cya kabiri cy'iki kiganiro, aho tuzarebera hamwe birambuye ishingiro ry'ubwoba ku ntambara itutumba muri iki gice kubera inyanja y'Ubushinwa. Nitwa Trésor Pierre Chanel Ndayisenga, iki kiganiro kitwa Umurage n'Amateka.